turabasuhuje kandi tubifuriza ibihe byiza. Tubahaye ikaze mu kiganiro Sigasira ubuzima. Muri kumwe na Louise Nganyira, turi kuri Pacis TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika. Mu kiganiro Sigasira ubuzima cya none tugiye kugaruka ku cyumweru mpuzamahanga cyangwa se icyumweru cyahariwe konsa ku rwego rw'isi, kikaba cyaratangiye ku itariki ya mbere kikazasozwa ku itariki ya 7. U Rwanda rukaba rwarafashe ukwezi kose rukora ubukangurambaga bujyanye no gukangurira ababyeyi konsa. Ababyeyi tuvuze ababyeyi, umugabo n'umugore barumvikana ko bose bagomba kugira uruhare konsa, cyane ko konsa byagaragaye ko amashereka afite akamaro gakomeye ku mwana nk'uko muza kubikurikira mu kiganiro. Tukaba rero tugiye kugaruka nyine kuri iki cyumweru ndetse n'ibikorwa byagiye bikorwamo bitandukanye bifasha nyine ababyeyi konsa. Iki cyumweru rero ku rwego rw'u Rwanda gifite insanganyamatsiko igira iti dushyigikire ababyeyi konsa, duha abana ifashabere ikwiye, duteza imbere imbonezamikurire y'abana batoya. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo Comprehensive Food Security Vulnerability Analysis bwagaragaje ko muri rusange mu Rwanda ababyeyi 87% bonsa neza abana kugeza ku mezi 6 nta kindi bamuvangiye, bagatangira kumuha ifashabere nyuma y'amezi 6. Naho ku rwego rw'isi 38% nibo bonsa abana mu mezi 6 ya mbere nta kindi babavangiye. Murumva ko ku Rwanda rufite umwanya mwiza ushimishije ku bijyanye no konsa umwana. Dr. Anita Asimwe, umuhuzabikorwa wa gahunda mbonezamikurire y'abana batoya, aragaruka kuri iki cyumweru anashimangira impamvu hateguwe ibiganiro mu nzego zitandukanye z'ubuzima. Ibiganiro byagiye biganirizwa abantu batandukanye, akenshi bakunze guhura n'abantu benshi, akaba ari byo agiye kugarukaho. Abayobozi turi kumwe nabo hano bo mu nzego zitandukanye z'abihaye Imana bahura n'abantu benshi cyane. Ubwo rero icyo tubasaba ni uko kubigisha akamaro ko konsa, ndetse no kwibukiranya ko muri iyi minsi ababyeyi benshi bafite n'izindi nshingano. Ni kenshi ababyeyi bavuga bati ese ni gute nzashobora konsa ayo mezi nk'uko mubivuga mwonsa gusa kandi njya no mu kazi. Ariko buriya umuntu asobanukiwe uburyo yabikora arabyumva bigakunda. Nibyo turimo uyu munsi, harimo ibitandukanye byinshi, ndetse no gusobanurirwa ko wa muntu usiga mu rugo agufasha kurera umwana wawe, nawe ukamusobanurira uburyo niba umusigiye amashereka wakamye, uburyo aza kuyabika uko bikwiye, akaza kuyaha umwana neza. Mbese harimo ubwo bufatanye n'abantu batandukanye kugira ngo koko ababyeyi barimo kujya mu zindi nshingano ariko bafite n'abana banasabwa no konsa bashobore kubigeraho. Ikindi ni ukugira ngo twongera kubakangurira akamaro kabyo, ababyeyi banabibone ko bashigikiwe konsa, kugira ngo ahari niba atari mu rugo bikaba ngombwa ko yagiye ahantu konsa, abantu wenda batumva yuko kuba yonyereje ari mu bantu atari byo. Umubyeyi mbese ahabwa ingufu. Nko ku nsengero mu mizigiti turabasaba yuko haba ahantu nk'icyumba cyo konyerezamo, kugira ngo umubyeyi yo kuvuga ati ndahitamo kutonsa ngo kuko nashatse kujya mu masengesho. Oya, ku rusengero habe hari ahantu ashobora kwicara atuje agakurikirana amasengesho ariko akonsa n'umwana. Ibyo ni bimwe mu byo turimo kubasaba, ariko cyane n'ubwo bufatanye. Ese ababyeyi bonsa basobanukiwe n'akamaro ko konsa? Reka twumve ababyeyi twahuye nabo, twaganiriye ku kigo nderabuzima cya Remera, niba koko basobanukiwe n'akamaro ko konsa, niba banakora koko iyo gahunda yo konsa amezi 6 nta kindi bavangiye umwana. Nitwa Umugwaneza Marie Goreti, ntoye inaha naje gukingiza. Umwana afite amezi 15. Umwana kumwonsa kubera akivuka ni byiza cyane, ndetse ukamwonsa amezi 6 nta kindi kintu umuhaye. Umwana rero bimurinda kurwaragurika kandi bimufasha gukura neza, akagira ubuzima bwiza, ndetse n'izindi ndwara zishobora kuza za hato na hato. Amashereka arinda umwana kandi akamuha imikurire myiza. Nitwa Niyomwungeri Joseline, ntuye inaha muri Remera. Akamaro ko konsa umwana kuva akivuka ni byiza cyane, kuko bituma umwana akura neza, bimurinda igwingira,
bituma mbese uko azamuka ubona bishimishije, ameze neza cyane. Iyo umuntu yonkeje umwana neza akamwonkereza ku gihe, yumva nawe atuje amabere. Hari nk'igihe utamwonkeje wumva amabere ameze nabi, hakaba ari igihe wanayarwara, ariko iyo umwonkeje neza nawe akonka arishima, nawe akishima ukumva uguwe neza. Nitwa Uwimpuhwe Beata, naje gukingiza umwana urukingo rw'amezi 15. Mfite abana 3, ariko kubera akazi mbotsa amezi 3 ubundi ngahita ngenda ku kazi ngatangira kubaha amata. Nyine kubera imiterere y'akazi umuntu afata igihe cyakonje cyarangira nyine akamusiga akajya mu kazi akamuha imfashabere amezi 6 atarashira. Iyo ntarajya mu kazi mba mwonsa gusa nta kindi kintu muhaye. Oya, konsa umwana ni byiza kubera ko yawonkeje umwana amashereka aba arimo intungamubiri nyinshi, bituma umwana atarwaragurika. Amashereka atuma umwana akura neza kandi ntarwaragurike cyane. Rero nabagira inama yuko niba bazajya baba bafite amashereka bazajya bonsa umwana kugira ngo abone izo ntungamubiri, bamwonse nta kindi kintu bamuvangiye. Nibabona uburyo uko kumwonsa amezi 3 nta kindi kintu bamuvangiye, bamwonsa amashereka yonyine, kubera ko amashereka harimo intungamubiri nyinshi zitunga umwana. Mu kigo nderabuzima cya Remera kandi twaganiriye na Madamu Yvonne nk'ushinzwe ibijyanye n'imbonezamirire, atubwira ko muri rusange baganiriza ababyeyi baje bagana ikigo nderabuzima, haba abaje gukingiza, haba abaje gupimisha inda, abaje muri gahunda yo kuboneza urubyaro. Muri serivisi zitandukanye bagira gahunda yo kubaganiriza ku bijyanye n'akamaro ko konsa ndetse n'uburyo bwiza bwo konsa, kugira ngo wa mwana ahabwe amahirwe yo konka amezi 6 ya mbere nta kindi bamuvangiye, ndetse bakazanamufasha no kwifasha bere. Nitwa Yvonne Bamurange, nkaba nshinzwe imbonezamirire hano mu kigo nderabuzima cya Remera. Nk'uko mubivuze, tuganiriza ababyeyi baje gukingiza abana, cyane cyane abana bakivuka cyangwa abana bafite ukwezi n'igice, amezi 2 n'igice, 3 n'igice, kugeza ku mezi 6. Akamaro k'amashereka haba ku mwana ndetse no ku mubyeyi. Dukangurira ababyeyi ko gushyira umwana ku ibere umwana akivuka ni byiza ko umwana abona ari amashereka ya mbere, twita amashereka y'umuhondo, kuko amurinda, amukingira indwara, kandi agatuma umwana akura neza atagwingiye cyangwa atagize izindi ndwara ziterwa n'imirire mibi. Ikindi nuko tubashishikariza ko mu by'ukuri amashereka mu mezi 6 ya mbere afite iby'ibanze umwana akeneye, akungahaye ku ntungamubiri zose umwana akeneye kugira ngo abashe gukura neza. Yego, bivuze ko nta kindi kintu umwana akeneye gituruka mu zindi ntungamubiri kitari amashereka mbere y'amezi 6. Impamvu nimwe yakagombye kubaho ivutsa umwana konka nta kindi kintu avangiwe. Tubashishikariza kwikama igihe umubyeyi adahari, akaba yasigira ufasha umwana amashereka kugira ngo aze kuyamuha n'igihe adahari, kuko ayo mashereka ashobora kubikwa hejuru y'amasaha 6 atari muri firigo cyangwa se mu byumba byagenewe kuyabika neza, kandi amashereka nta kintu yabaye. Tubashishikariza rero mu by'ukuri kwikama kugira ngo umwana atavutswa amahirwe yo kuba yakonka ayo mezi 6 nta kindi kintu avangiwe, kuko mu gushyira umwana ku ibere neza ni ingenzi kugira ngo umwana abashe mu by'ukuri konka neza. Tubashishikariza cyangwa tubigisha uburyo bwo gushyira umwana ku ibere, uburyo bwo kumufatamo neza kugira ngo abashe konka neza, abashe kubona za ntungamubiri zose ziri mu mashereka, kuko hari igihe ushaka kumushyira nabi ku ibere akonka amashereka ya mbere, ayo twita ko aba ari nk'amazi adashoboye kuba afite intungamubiri zose. Ariko iyo umwana ashyizwe ku ibere neza mu buryo bukwiriye, umwana agahumuza ibere, abasha gukuramo iby'ingenzi cyangwa intungamubiri zose ziri mu mashereka. Amashereka afite akamaro gakomeye haba ku mwana ndetse n'umubyeyi, nk'uko Bwana Mucumbitsi Alexis, umuyobozi mukuru ushinzwe imirire, isuku n'isukura muri gahunda mbonezamikurire y'abana bato abigarukaho. Akamaro ni kenshi cyane, duhereye nko ku mwana.
umwana agomba gushyirwa ku ibere mu ya minota 30 cyangwa se isaha ya mbere. Ibyo bimufasha ki? Bimufasha ko abona wa muhondo wa mbere urimo intungamubiri, urimo abasirikare benshi bamufasha kugira ngo bamurinde indwara. Ikindi cya kabiri, umwana wonse neza mu y'amezi 6 atavangiwe ntabwo arwagurika, akura neza, atekereza neza, abana neza, kandi bikazamuha umusaruro igihe agiye ku ishuri, igihe gufata neza mu mashuri, kandi bikazagira n'akamaro ku rwego rw'igihugu. Ku mubyeyi rero bifite akamaro gakomeye cyane, kubera ko iyo umubyeyi amaze kubyara agashyira umwana kubera hakiri kare, bimurinda kuva cyane, kubera ko ababyeyi benshi bapfa bazize kuva, ariko iyo bahashize umwana ku ibera hakiri kare bimufasha kutava cyane. Urumva rero ko bifite akamaro. Akandi kamaro gakomeye cyane ni uko iyo umwana yonka cyane igihe kinini, bifasha umubyeyi kudasamira ku kiriri cyangwa se kudasama vuba vuba, kuko ya misemburo ituma umuntu asama bituma igenda igasinzira. Ikindi cya kabiri, noneho iyo umwana yonka cyane hari indwara nyinshi zigenda zigabanuka, nka kanseri y'amabere iragabanuka, kanseri izindi zitandukanye ziragenda zigabanuka, ariko noneho na diyabete ku mwana cyangwa se kongera ibiro by'umwana bigenda bigabanuka. Kandi noneho umubyeyi wonsa cyane bituma noneho n'ibiro bye bigabanuka. Iyo atwite yongera ibiro hagati y'8 na 11, ariko iyo yamaze kubyara akonsa neza bya biro biragabanuka. Murumva rero ko bifite akamaro cyane ku mubyeyi, cyane no ku mwana, ariko noneho n'igihugu kikahungukira, kubera ko y'abana batarwara cyane, iyo umwana akura neza, iyo umwana afata neza mu ishuri, urumva ko igihugu cyo kirahungukira. Mu biganiro byatanzwe muri iki cyumweru cyangwa se mu kwezi muri rusange biri gutangwa ku bijyanye no gukangurira ababyeyi konsa, bahuye n'abanyamadini nk'icyiciro gihura n'abantu benshi, babaganiriza ku bijyanye nyine n'akamaro ko konsa. Bakaba rero batubwira ko basanzwe babikora, ariko bagiye nanone gukomeza kubishimangira, bashaka uburyo bwiza umubyeyi yahabwa umwanya wo kugira ngo yonse umwana nta zindi mbogamizi ahuye nazo. Kwa Sheikh Ndayigaya Musa, nkaba naje nturutse mu muryango w'Abayisilamu mu Rwanda, ariko nkaba ndi no mu nama y'ubutegetsi ya RIC. Kuri iyi nama twayungukiyemo byinshi nk'abanyamadini. Icya mbere, buriya umuntu uko agenda ahugurwa hari ibyo yunguka, nubwo ibirebana no konsa n'akamaro kabyo bizwi muri rusange, ariko hari ibindi by'umwihariko cyane cyane uko abanyamadini bashobora kugiramo uruhare, ndetse no gukosora wenda kurushaho no kunoza muri serivisi dutanga. Urugero natanga, reka mbigereranye na cya cyumba cy'umwana w'umukobwa. Abana b'abakobwa mu mashuri baba bagejeje mu bihe byabo bya buri kwezi bagiraga ibibazo, ariko aho inzego z'igihugu cyacu zitekereje neza zisaba amashuri gushyiraho icyumba cy'umwana w'umukobwa. Nabigereranya rero n'iki ngiki cy'uburyo mu madini twiyemeje gushaka uburyo ababyeyi bajya bagira ahantu bisanzura, nibura hakaba hari icyumba umubyeyi ukeneye konsa umwana atari mu ruhame, atuje, atumva ijwi rya mikoro n'umwana nawe arangaye, akaba ari ahantu hatuje. Ndetse twanabibonye yuko mu bisabwa kugira ngo umwana yonke neza nuko bagomba kuba bari ahantu bisanzuye, hatuje, hadasakuza, umwana atarangaye, ndetse n'umubyeyi amwitayeho. Ibyo rero biradusaba nk'abanyamadini yuko mu rwego rwo kunoza ya serivisi yo kwakira abantu bagana imisigiti n'insengero, yuko icyo ngicyo twagitekerezaho tugashyira mu bikorwa, hagashakishwa aho hantu, kandi birashoboka nta gikomeye kirimo. N'ubundi ku nsengero n'imisigiti haba aho hantu, haba hari ibyumba ku ruhande mu nyubako zaho, bityo rero kuba hagenerwa ahantu hihariye birashoboka. Ubwo rero kimwe n'andi madini, nkaba numva yuko ubutumwa nagenera Abayisilamu ariko n'abandi banyarwanda muri rusange, nuko ababyeyi by'umwihariko, ariko iyo tuvuze ababyeyi ku kibazo cyo konsa umwana, hari igihe abantu bahita bumva umubyeyi w'umugore gusa. Oya, ntabwo tuvuga ba nyina b'abana gusa, turavuga na ba se, bafatanye mu gushyira hamwe ingamba zo kugira ngo twese tunoze gahunda yo konsa umwana mu gihe cyabugenewe, igihe atagomba kuvangirwa ibere n'ikindi, igihe agomba
kuva ku ibere nyuma y'amezi 6 agiye gutangira ibindi biryo, nanone hamenyekane indyo yahabwa igendanye n'igifu cye uko kimeze, bagenda bamutegura noneho kuzakira ibiryo bisanzwe. Ibyo byose rero birasaba ko ababyeyi bombi bafatanya kugira ngo duharanire ubuzima bwiza bw'abana bacu, cyane twumva ko uko umwana yonse, uko tubitunganyije neza iyo gahunda tukayinoza, niko bizamugiraho ingaruka mbi iyo tutabikoze neza, nanone kandi bikazamugiraho inyungu ku buzima bwe, imitekerereze ye, ubwenge bwe, ubwonko bwe ko buzakora. Konsa umwana rero bikurikije amategeko ni igikorwa ababyeyi bombi bagomba gushyira mu ntego zabo. Nitwa Padiri Lambert Dusingizimana, ndi umuyobozi wa SNEC. SNEC ni ibiro by'abepiskopi bishinzwe uburezi gatolika. Abanyamadini basanzwe n'ubundi bafatanya na leta cyangwa n'iriya miryango mpuzamahanga, imiryango igenga itandukanye nyarwanda cyangwa se mpuzamahanga mu kwita ku mikurire myiza y'abana batoya. Bisanzwe rero bikorwa n'ubundi, ni gahunda n'ubundi nka Kiliziya Gatolika n'ubundi imazemo igihe, ifitemo n'uburambe, kuko hari amavuriro menshi za centre de santé, hari ndabyita za organisation, komisiyo nyinshi muri Kiliziya zishinzwe umuryango. Mu byo rero mu byo bitaho mu burere bw'abana hari no guhera kuri abo batoya, ababyeyi batwite, abana bamaze kuvuka bakiri batoya. Ni ibikorwa rero n'ubundi bisanzwe bikorwa binyuze muri izo organisation zihari, muri za centre de santé zashinzwe n'amadini cyangwa se ku Kiliziya Gatolika by'umwihariko. Hakaba hariho n'ibindi bikorwa n'ubundi ababyeyi bagenda bahuriramo, iyo tuvuze imiryango remezo, iyo tuvuze abakoranabushake b'ubuzima cyangwa abakangurambaga b'ubuzima, ni abakirisitu, n'abana b'igihugu baba basanzwe n'ubundi bakora ibyo bikorwa. Ababyeyi bonsa igihe bari mu misa n'urugero cyangwa baje muri ayo mahugurwa, n'ubundi niba mwana agomba konka nta kimurangaje, ndetse n'umubyeyi nawe nta kimurangaje, birumvikana ko yakagombye n'ubundi kugira ahantu hakwiye koko agomba gukorera icyo gikorwa. ngira ngo bazabisubiramo mu mahugurwa. Hari ubwo agomba konsa umwana, niba umwana ari konka korari iririmba iruhande rwe cyangwa bavuza ingoma abandi bari kubyina, urumva wa mwana wenda bizamubangamira cyangwa na nyina. Uburyo rero aho hantu habaye cyitwa icyumba cy'umubyeyi cyangwa se cyitwe nk'uko yajya mu mazu abasanzwe aho ngaho, ndavuga ku nsengero haba hari ahantu henshi, cyane cyane nko ku cyumweru hatari no gukoreshwa. Umubyeyi akaba abizi ko igihe abikeneye ashobora naho kuhakoresha. Njye numva ko nta mbogamizi ndende mbonamo, ariko nanone niba nk'uko amahugurwa ari kubivuga, umwana ari mu Kiliziya igihe ari kuririmba indirimbo, tugira indirimbo zitandukanye, wenda akaririmbo kakaza ari nk'igihozo, ntabwo umubyeyi ntumva atakirukira gusohoka ngo ajye konkereza hanze, kandi ahubwo kakaririmbo kari kugwa umwana neza. Ubwo rero ni ukuvuga ngo wenda no mu Kiliziya dushobora kugira insengero, tukaba twagiraho aho ababyeyi nk'abo ngabo bashobora kwicara, kimwe n'uko burya n'utwite ntabwo wamushyira, abagomba kugira buri wese abagomba tugiraho twicaza abana bato kugira ngo bakurikire neza misa, tukagira aho twicaza urubyiruko cyangwa misa zabo. Numva rero n'ibyo ngibyo mu bufatanye, iyo uvuze uti misa ya mbere izamo abakecuru n'abasaza, abantu bakabifata batyo mu mutwe, ariko ushobora kuvuga uti umubyeyi umaze ushaka kujya gusenga, utashoboye kuva mu rugo amaze konsa umwana we ngo ya gahunda yitunganya, avuga ati ndaza gusubiraho mu kanya mbikore, akaba amuzanye amuhetse, kuko nta n'uwo yashobora kumusigira, nawe ahari akajya mbese mu buryo bumufasha kugira ngo icyo gikorwa bitabangamiye ibindi bikorwa nabyo bibe byatungana. Turi mu bihe bidasanzwe bya COVID-19, umuntu ushobora kwibaza ati wamugana umuntu aronsa we ntiyakanduza umwana cyangwa ntibyagenda gute. Mu mahugurwa tuvanyemo hano, niba twumvise menye ko no konsa umwana nta kibazo kiba kirimo, umubyeyi adashobora kwanduza umwana bitewe n'impamvu zose umuntu aba yagiye amenya. Birumvikana ko mu buryo bw'imikoranire umuntu avuye hano ni nk'ubumenyi mba nshobora guha abandi cyangwa gusangiza abandi. Ibindi rero ni imirongo iganirwaho n'ubundi
abantu bakareba aho bari n'ikibazo bagiye gukemura n'uko bashobora kugikemura, ariko ubwabyo burya guhitura umuntu ni ikintu kiba gikomeye no kumwibutsa inshingano ze, buri wese mu byo ashinzwe, ari umugabo ari umubyeyi wonsa ndetse n'abafatanyabikorwa bose muri icyo gikorwa, kugira ngo ni byinshi rero tugomba kubasangiza. Umuhuzabikorwa wa gahunda mbonezamirire y'abana batoya arasoza ikiganiro ashishikariza ababyeyi kujya baha umwana ibere mu minota 30 ya mbere umwana akivuka cyangwa se umubyeyi akibyara, bakagerageza guhita bashyira umwana ku ibere kuko haba harimo intungamubiri, wa muhondo w'amashereka uba ufite intungamubiri zikomeye, ariko binafasha umubyeyi kugira ngo ashobore kubona amashereka ahagije. Ni ukubera ko tugira ngo dushimire ababyeyi, niba nabivuga gutyo, kuko mu Rwanda iyo tugereranyije n'ibindi bihugu usanga nk'umwana iyo turebye imibare abana bari mu kigero cyo kuva ku kuvuka kugeza ku mezi 5 bonswa ku kigero konsa gusa ku kigero kirenze 80%. Ni byiza cyane, ariko imibereho y'abantu ku isi hose iragenda itandukana, ugasanga ababyeyi bamwe na bamwe baravuga bati n'abandi ko bashobora kurera abana batabonyeje, bagatangira gufata amahitamo nk'aya atari meza. Ni ukugira ngo dukomeze twibutse ababyeyi b'Abanyarwanda ko konsa ari ingenzi, tunabashimira yuko imibare myinshi babikora uko bikwiye, tubasaba gukomerezaho ndetse tukanagira no hejuru ya 90% bonse uko bikwiye. Zino nyigisho turimo zirareba abantu benshi, kandi nk'uko bivuze hari rimwe na rimwe kwa muganga cyane cyane bikunze kugaragara mu maprive, aho babwira umubyeyi iti ntacyo waha umwana amata ndi niba utarabona amashereka, ariko buriya kugira ngo amashereka aboneke nuko umubyeyi ashira umwana ku ibere. Ni nayo mpamvu tuvuga ngo mu minota 30 ya mbere umubyeyi akwiye kuba yashize umwana ku ibere, kandi buriya umwana ukivuka ntago aba akeneye amashereka menshi. Uko umubyeyi amushize ku ibere nubwo yaba akuriye, uyo mwana ukivuka nubwo yaba akuriye igitonyangwa cyangwa 2, kuri we biramuhagije, ariko noneho kuri wa mubyeyi biratuma imisemburo yo mu mubiri imufasha kugira ngo amashereka akorwe aze. Ubwo icyo tubakangurira nuko rwose bakwiye kwirinda kubwira ababyeyi ngo nta kibazo twaba dushize umwana ku icupa ku yandi mata, ahubwo bamukangurire gushira umwana ku ibere vuba na bwangu akimara kumubyara. Icyo tubasaba no gukomeza kumva akamaro ko konsa n'uburyo bigomba gukorwa, nuko mu mezi 6 ya mbere umwana akwiye konka gusa, kandi tukibukiranya yuko umwana ukivuka tudakwiye kurenza isaha ya mbere atarashirwa ku bere. Ikiganiro cya none tugicumbikiye ahangaha, mbibutsa ko twaganiraga ku cyumweru mpuzamahanga cyahariwe konsa, aho u Rwanda rwafashe ukwezi kose kugira ngo rushyiremo ubukangurambaga mu nzego zitandukanye bugamije gukangurira ababyeyi konsa bifashisha inzego zitandukanye z'ubuzima, harimo abikorera, harimo abanyamadini batandukanye, bakazagera no kubajyanama b'ubuzima bakunze guhura n'ababyeyi kugira ngo umubyeyi wese wabyaye bamugereho, bamukangurire konsa umwana nta kindi amuvangiye. Mwumvishe rero ko ku Rwanda dufite ndetse n'umubare mwiza ushimishije 87% ababyeyi baronsa nta kindi bavangiye abana mu mezi 6 ya mbere. Twasoza rero dukomeza gukangurira ababyeyi tuti nyamuneka amashereka nk'uko mwabyumvishe afite intungamubiri zikomeye, yaba amazi umwana bakeneye arahari mu mashereka, yaba ibi byubaka umubiri, ibirinda indwara, ibitera imbaraga, byose mu mashereka birimo mu mezi 6 ya mbere. Nta kintu umwana aba akeneye buretse konka. Reka rero ababyeyi babigerageze, n'abakora mwumvishe ko hari uburyo bwo gukama amashereka ukayasiga ubikoranye isuku kugira ngo wa mwana ahabwe amahirwe yo kubona ibere ririmo intungamubiri zikomeye zifasha umwana mu mikurire, mu bwenge, mu mvamutima, byose biri mu mashereka. Ubwo rero ababyeyi nimwe mubwirwa, nimuha amahirwe abana yo gukura neza bonka amezi 6 ya mbere nta kindi mubavangiye. Mwakoze rero mwese mwakomeje kubana natwe, ikiganiro tugicumbikiye ahangaha, naho ubutaha mwari kumwe na Louise Nganyira.